Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si turabakunda cyane ku Kwizera Yesu TV hano dukore ibiganiro bitandukanye ni kuri Alarme Alarme Ministries ni ikigo kiza cyane gifite ibikorwa bitandukanye kandi bishingiye cyane cyane katuvuge ngo kwiyoboka mana ndetse no bisata bitandukanye by'ubuzima busanzwe imibereho myiza ndetse n'ubukungu hano muri iki kigo cya Alarme uhasanga amacumbi meza ukasanga amasalle de conference cyangwa ibyumba wakoramo inama ndetse no gutegura ubukwe uhasanga ama jardin jardin nziza zitandukanye aho wakorera ubukwe n'ubundi hasanzwe hakorerwa ubukwe nanze kuvuga ngo amakwe atazaje mu Rwanda nkosora ahubwo akorerwa ubukwe butandukanye ahashyira amatente rwose ugasanga haraberewe haba ibikorwa byinshi guhakorera amahugurwa barakwakira cyane ni kagugu hano ikagugu ni isuherereye tuvuge mu gakiro ka Gisozi werekeza n'ubundi zabatsinda cyangwa za kagugu ni buryo bwawe ujya kuri santere ya kagugu yuvuye za Nyarutarama iyo ngiyo ni ibumoso urenze urusengero gato rw'abagatolike niho kuri Alarme wasanga amazu meza aho wacumbika nyine ukaberwa neza ndetse ukabata n'amafunguro bakora catering bakora ibintu byinshi kufita makwe bakora commande bagateka ni byinshi bakora byiza cyane hano kuri Alarme niho dukora rero niho wadusanga nubwo icyicaro cyacu nka Kwizera Yesu TV kiri muri Leta z'Ubumwe za Amerika ariko twebwe tugiye gukora dukorera hano kuri Alarme Ministries ko ariho hano usanga nanone habereye hari amahumbezi ni heza bafite ibyiza tubasuhuze mwese aho muherereye hirya no hino ku isi ibihe byiza ngendi kalema bajye mahe muraho neza turabakunda kandi tubashyigikiye kandi tubashimire ko mudukunda namwe mutwereka ko turi kumwe namwe muri commente na sharing byose cyabikora mfite amahirwe n'ukuri kw'Imana hano hari umuntu uri imbere yanjye mu bakunda kumvuga neza mana we mana njye nkunda umuntu uvuga neza hano twicaye hari umuntu uvuga neza muri commentaire suge n'ukuri kw'Imana hari umuntu uvuga neza bana we navuga nanjye mbonye umuntu uvuga neza we kubera ko mu Rwanda bunda abantu benshi bakunda kuvuga nabi duti kugusebanya ariko mbashimire ko mukunda kutuvuga neza ariko imbere yanjye hano kuri kamera hirya mutari kubona hari umuntu w'umugabo mwiza cyane wambaye iby'umuhondo ntago mwamumenye ajya mvuga neza commentaire ze ziba zihanu kuri kw'Imana mvuga neza arankunda akemera ibyo nkora nanjye ndamukunda mu byakora ndamukunda cyane kandi nanjye ubwanjye ndamushyigikira okay twakiriye Sugira Steven nanone ku Kwizera Yesu TV Sugira Steven muramuzi ko dukunze kubana nawe ariko hari ibibazo bitandukanye cyane byanjye n'ivugabutumwa haravuga butumwa ubona bagenda bambaye neza n'udusuti n'amacongo n'amacupa n'amapantaro ya yandi ya kera n'ibiki n'amakoti ariko ugasanga kuvuga ubutumwa mu rusengero ndio ya gutandukana n'ivugabutumwa ryo hanze mu bitaramo n'ibiterane twatumiye umuntu rero usanzwe ubikoramo hose haba mu rusengero akoramo haba no hanze abikoramo Sugira Steven turakwakiriye cyane murakoze cyane Clemence uza abantu bose badukurikiye amakuru ndabo ndashima Imana ufite morale se cyane cyane Yesu ari ku ngoma Yesu ari ku ngoma eh bari basengera mu badivantiste eh nanjye nsengera ariko ku isabato oya avuga ngo ayavuga ngo isabato nziza umunsi w'umunezero isabato nziza ubwo nanjye rero ndi ku munsi w'umunezero urakoze cyane morale ndayifite Sugira Steven ni umuntu w'umusore ushima Imana kandi umuvuga butumwa mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Nubishaka uzamutumira ngo muri Amerika, uzamutumire muri Australia, uzamutumire mu Burayi, uzamutumire muri Afrika yo ni henshi amaze kugera. Ariko nimuze muri aho hantu haraho nzi yageze. Arabishoboye kandi Imana yaramuhamagaye. Sugira Steven, kuvuga ubutumwa mu rusengero no kuvuga ubutumwa hanze mu bitaramo no biterane hanze kuri tambarare. Bihurira he bitandukanira he byose bifite ubushobozi bumwe kubabikora turagira tubanze tubitandukanye mu rusengero ntago bahavuga ubutumwa barahugurana kuko haza abantu bumvisha ubutumwa sibyo hanyuma rero hanze tuba turi kubwira abantu batigeze baza muri rwa rusengero ubwo urumva ko bitandukanye hanyuma mvuga butumwa bamwe turi kubibutsa Imana abandi turi kuyibamenyesha ubwo urumva ko bitandukanye
hari abantu ubona bageze mu rusengero bakavuga ubutumwa neza ukabona byemeje yagera mu giterane hanze nkanga uri kubona hari sambu ngari akabinanirwa byabiterwa n'iki nabwo abinanirwa ahubwo ni ukutamenya umuhamagaro we kuko duhamagarwa mu buryo butanu ukutamenya umuhamagaro cyangwa ni metodoloji umuhamagaro itanu twagiye hari ukuba intumwa intumwa yaba mu rusengero yaba hanze birashoboka cyo bita apostle kabiri hari ukuba umwigisha umwigisha akeneye abanyeshuri baje bateze badakeneye za haleluya nyinshi badakeneye gusirimba badakeneye amina bakeneye kwandika uwo ntago wamujyana muri gare ngo abwirize hakaza icyo bituma uvuga butumwa ndumva tugarukiye aho ngaho bya binahagije tutarajya kumwongera n'ibiki none rero ari ukuba njyewe nshobora kuba nakigisha muri Bible College nibyanditswe mbizi neza n'imirongo ntategwa ishuri rya bibiliya nyine yego oya ariko nubundi bayigisha bibiliya nyine ndi kukubwira nshobora kuba mu rusengero naza nkabasomera ibintu nzi nkababwira Mariko nkababwira uwanditse igitabo gihe yacyandikiye n'impamvu abantu bakumva n'iby'ubwenge ariko hariya kuri crusade hariya hanze wavugaga tuba dukeneye ikintu cya mbere gituma aba bantu baza kumva ibyo tuvuga bishobora kugusaba indirimbo bishobora gusaba kuvuga cyane bishobora gusaba kubyina byakorwa mu buryo bwinshi rero ntekereza ko ubundi twese ikintu duhurira no kuvuga Yesu neza ahubwo buryo tumuvuga n'uburyo dukomveka abo tubibwira naho byenda bitandukanye hanyuma kubwiriza mu rusengero no kubwiriza hanze mu bitaramo bitaramo nabyo biterane afite ibyateguwe nkuko nguko duhe metodoloji zabyo byombi nakubwiye ko mu rusengero tuba turi guhugura abasanzwe bazi ibyo tubabwira ariko hariya tuba turi guhura n'abantu batigeze bamenya ibyo bintu turimo tuvuga mu nyungu nyinshi rero Imana ifite muri ibyo ntekereza ko bariya abantu twasanze hariya ni nayo mpamvu Bibiliya idutegeka kugenda Yesu yaravuze ngo mugende ntabwo yavuze ngo tugume hamwe ikibazo dufite gikomeye turashaka kuguma hamwe wacu naha twe dusengera ahandi dushaka kujya ahandi iby'ahandi ntitubyumva ariko Yesu yaravuze ngo mugende mu mahanga yose muhindurira abantu kuba bigishwa ariko biradusaba kugenda rwa rugendo dukora za gahunda dukora ari amavuna kujya gusura abantu kujya kwa muganga kujya mu bitaramo kujya mu materaniro agiye atandukanye kujya ahantu hahuriye abantu benshi umwanya wose tubonye wo kuvuga Kristo biba ari inyungu kuri twe kandi biba byiza cyane no kurenza uko twabibwira abasanzwe babyumva niyo mpamvu muri gahunda zose dukora mwivuga butumwa ari ubwo dutangira ivuga butumwa rifite umuriro tujya gusura abantu tujya kubafasha tubashyigikira rikagira ububasha ariko bikageraho tumara kubimenyera kuko abantu bagwiriye uzabireba Clema iyo tukiri kuvuna urusengero rutarakomera n'umukristo turamusura pasita guhamagara buri munsi waramutse wiriwe ariko iyo tubaye igihumbi ari nubwo umuhamagara akakubaza ngo urinde rero kubera ko abantu bamaze kugwira rige twihugiraho tukagira ngo ibyo twagomba gukora byararangiye ariko kugeza ku musozo w'ubuzima twakabaye n'ubundi tucyamamaza Kristo kandi tumubwira bataramumenya ntekereza ko kujya hanze kuvuga ubutumwa byagira umusaruro mwinshi kuruta kubuvugira hamwe duteranira none se hamwe duteranira no hanze nihari inyungu zivuga butumwa hamwe duteranira naho no hamwe duteranira mu rusengero no hanze kuri kuruwasade bavuze mu bitaramo n'ibiteranire bya bindi ni haba inyungu kuri Kristo oya hombi zirahari kuko hose bamuvuga neza ari mu rusengero bari kumuvuga no hanze bakamuvuga ariko aho ziri cyane ni ukumuvuga hanze aho batamuzi kumwamamaza yego ariko hose zirahari kuko hose ntaho bamuvuga neza uyu muvuga butumwa noneho ubikora agomba kwitwara gute mu rusengero agomba kwitwara gute hanze Paul yarabisobanuye yaravuze ngo iyo ngeze mu banyamahanga ninda kumera nkabo kugira ngo mbone ko Kristo yamamara ngo naba ndi muri bene data nabwo nkamera nkabo kugira ngo hatagira inkomyi cyangwa igisitaza mbashiraho yego uburamutse ugiye kubwiriza ahantu wenda twakita nyine nk'ari abantu batafite ya myumvire imeze nk'iyo wemera hari ipantaro utakambara kugira ngo bakumve ukienda kwisanisha nabo kugira ngo babyumve ariko iyo pantaro ukaba utayajyana mu rusengero kubera imyemerere ibayo ariko byose ni amayeri yo kugira ngo babantu bose bageze kuri Kristo uburyo bwose rero hari ukuntu ugomba kwitwara urabona hari imyenda yo mu nama hari n'imyenda ya siporo hari n'imyenda yo mu mibyizi biterwa naho ugiye hari ahantu wagenda n'imyenda y'umwuga runaka
rero ubwo byaterwa n'uburyo ugiye kubitangamo ibyo utanga nabo ugiye kubibwira naho basanze ukaje ubimenya byose nabyo birafasha Sugira Steven maze kuvuga ubutumwa henshi nihe uryoherwa yuvuga ubutumwa hagati yo mu rusengero imbere no hanze muri publika nini yisanzuye abaturage batandukanye nihe njewe ndyoherwa ndi hanze kubera ko hanze iyo uteye haleluya hari abantu igihumbi bataremera haleluya ushobora kwikirizwa na batatu biraryoha cyane kuruta mu rusengero bose bagomba kuvuga ngo amen kubera iki kuko mu rusengero nta muntu uhakana nta n'umuntu ubaza ikibazo ariko hanze umuntu arakubwira ati buhagaritse gato ibyo bintu uvuze bisobanura muri hedini turi hanze kuri crusade yego ushobora kuvuga ibintu umuntu akakubwira ati buhagaze simbyemera ariko muri church ntago byemewe nta muntu wari wumva mu rusengero ku myaka umaze hari umuntu uvuga ngo pastor ngo ibintu uvuze ngo uribeshya ntago bishoboka mu idini nzi nyine ariko hanze hanze rero umuntu ashobora no kukubwira ati ibyo bintu bisobanuye neza tubyumve rero hari umugabo yigeze aza hano mu ivugabutumwa akora igiterane cyari kinini cyane gikomeye twakigiye muri za Kayonza kirimo amafaranga menshi twagiye turi benshi amakwasiteri tugikora iminsi nehihana umuntu umwe nawe w'umusaza arangije mu kudusezera ahantu twararaga aratubwira ati njye umugambi nari mfite nawugezeho ntabwo Imana yantumye umubare w'abantu Imana yantumye umuntu wahinduka ibi birahagije uyu muntu wihanye nabashobora kuzahindura abandi atubwira ndakomeje ngiye Burundi gukomeza ati nabwo ningira amahirwe yakeyantu ndumwe bizaba bihagije nawe wacu rero biba byiza cyane kubona umuntu ahindutse mu rusengero ntago bihana baricuza ariko hanze barihana kuko batigeze bamenya icyaha iyo tukibabwira rero bakakimenya nibyo biryoha cyane ariko nko mu Rwanda abantu benshi bakiriye Kristo mu mpamvu kwiza wabo nubwo baguye neza kandi ko nzi ko mu bintu by'umuziki ujye ubimenyaho nindaga kukubaza ikintu kimwe usanze indirimbo ya bari kuyicuranga mu kabari ninde ugasanga ukanyura ku rusengero bari kuyiririmba wanezezwa n'ibihe niri mu kabari sawa rero nagusubije washatse kuvuga iki nakubwiye ko turyoherwa cyane iyo tubonye abo hanze bari kumva ibyo tubabwira bya Kristo kuko nibo batabizi bari mu rusengero barimo abo tubinganya ababiturusha n'abo tubirusha ariko hanze bose tuba tubibarusha ubwo urumva rero nibo bakenewe cyane uvuga ko muri mu rusengero niryo hanze riberwa n'abagore n'abagabo cyangwa byaterwa n'abo uri kubwiriza gute se ndese ubutumwa tuba turi kuvuga bugira igitsina gore cyangwa igitsina gabo yego ariko uri kubwiriza abagore bagenzi bawe ukabaha ubuhamya bashobora kukumva kuruta umugabo cyangwa abwiriza umugabo cyangwa se abagabo bakumva umugore bitewe n'uburyo nawe ari kubivuga byatandukana bitewe na miriye n'abantu n'ahantu Sugira Steven hari ahantu henshi akunda kubwirizwa ubutumwa ugasanga mu rusengero anavuga za haleluya nyinshi n'imirambararo ngo z'imirambararo n'ibiki byose ugasanga hanze barashaka kubizanamo nanone kubera iki abavuga ubutumwa bakunda ukumva ko ibyo bavugiye mu rusengero ukurikije uko bisobanuye bagashaka kwivuga ubutumwa bakorera mu rusengero imbere rya kabere risa nk'iryo bakorera hanze biterwa n'iki ubundi icyo bita ubutumwa bwiza twabyita wenda nka true gospel ubundi ni ubutumwa bwavuzwe ariko bwagize n'umusaruro butanga rero kugira ngo ubundi uvuge ubutumwa ugomba kumenya ubutumwa kuko hari ukuvuga ubutumwa butari mu gihe cyabo bwarangiye bwari kuvugwa mu gihe cyashize cyangwa se bwari kuzavugwa mu gihe kizaza ukaba wabihuza ukabavuga muri icyo gihe uzajya kumva mvuge ngo hari umuntu wabwirije baramufunga kubera iki hari ibintu yavuze ariko byarengeje igihe cyabyo kubivuga cyangwa se bitaragera igihe cyo kugira gute cyo kubivuga rero ugomba kumenya ubutumwa ni ubuhe ndabubwira abande ryari hehe ibyo rero nicyo gituma umuntu ibintu yavugiye mu rusengero umva yabivugira no mu muhanda biba bitandukanye ugomba kumenya ndabwira abande ndababwirira he turababwira iki yego ariko Sugira Steven umuvuga butumwa buriya unyemereye nka guha iminota nk'itatu ukabwiriza ubutumwa wabwiriza aka kanya ya ntabwo byagorana twari turi kuri gahunda yo kubwiriza abantu bari hanze yego bari turi hanze kubwiriza abantu bari hanze ni ijambo rivuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ngabo ntibabyawe n'ubushake bw'umugore cyangwa umugabo ahubwo babyawe n'Imana turenda kubwira abantu badukurikiye Kristo yaradupfiriye hari impamvu eshanu zatumye Yesu aza iya mbere ngo yaraje kugira ngo imbata zibone umudendezo kabiri ngo zibone ubugingo zibone bwinshi gatatu ngo zibohoke
kane ngo zibohoke no ku ndwara zose gatanu ngo imibyimba ye niyo yadukirishije ngo shenjagurirwa gukiranirwa kwacu ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we ndagira ngo nibutse abantu badukurikiye hari ibintu bari kuzabazwa batakibajijwe kuko hari uwamaze kubibazwa mu kimbo cyabo bisinzirire haleluya no kuvuga ngo ari umuhungu uririmba neza hano ajya mfasha yitwa Israel Mbonye yaravuze ngo ndanyuzwe kuko ngufite ndamahoro ndashima cyane ko yambonye akanshyigikira abantu badukurikiye ngewe ntago ndi umuririmbyi baranyihanganira ariko ibyo ari byo byose babumvishe message rero Kristo yaraje kugira ngo abashyigikire kugira ngo babone ubugingo kugira ngo bave mu mwijima w'icuraburindi kandi ibyo byose abyishyiraho kugira ngo aducungure ndagira ngo mbwire abantu badukurikiye ko ibyo bari kuzabazwa hari uwamaze kubibazwa kandi abyishyiraho uyu munsi bamumenye ubundi gahunda ni ukumumenyesha abantu no kumwamamaza menye banomeshe turimo turamwamamaza nicyo gitumye Kwizera Yesu TV hari no kugira ngo tubwire abantu Yesu bamumenye nibamara kumumenya muri rimbyo yaravuze ngo numara kumwemera nk'umukiza wawe ndiwamya mu bandi ibyo yagukoreye rero abantu badukurikiye turabakunda mu izina rya Yesu turabifuriza umugisha w'Imana turabifuriza kumenya Imana turabifuriza kubona agakiza kabarerwa muri Kristo ubona n'imbabazi bibane nabo kandi igihe cyose uzakira Yesu uzagira amahoro uzagira umugisha uzahirwa muri byose Imana ibaho umugisha yakoze cyane ntabwo nagezeho n'umuhanga cyane reka mbashimire mwese mwabanye natwe Kwizera Yesu TV yo nge ndi Clément bagema Sugira Steven evangeliste rwose gufungura udushimi twe kwivuga butumwa ntago ngiye nabikora yenda nubwo nange hari ahandi hantu ushobora gufata mikorofone nkaririmba naho akaba agenze gakeya ariko ku bundi muri rusange ivuga butumwa mu Rwanda no ku isi rirakenewe cyane Sugira Steven urabwira iki aba bantu bakiriye Kristo mu mukiza w'ubugingo bwabo ubu bakaba bagiye batoberwa nabantu bababwirije ubutumwa nabashumba afite babahereza imbuto zitari nziza icyo nabanza kubabwira nuko bagomba kumenya uwabahamagaye bakamenya n'icyo yabahamagariye bakamwizera bakamwemera mu buryo buruta ubwo kwizerera mu bandi nubwo no kwizerera mu bandi nabyo byagira icyo bidufasha nk'uko cyuma gityaza ikindi ariko icyo nicyo nababwira ikindi ni ukubabwira ko haracyari umuti womora bashobora kuba barakomerekejwe n'abantu ariko Kristo aracyomora yaravuze ngo yansize amavuta ngo mvure imvune zo mu mitima abantu badukurikiye rero bagiye rega urabona hari abantu krema bavuye mu isi urumva ariko isi bayimukanira mu rusengero bakomeza kiriya bizi none iyo duhuye nabo twe tuzi ko twahunze isi turagongana rero twendaga kubabwira ko Kristo agihari kugira ngo abomore numva ari ibyo kandi urugendo ruracyakomeje urakoze turashoje Sugira Kwizera Yesu TV yaragutumiye gutekerezaho hamwe na Dr. Silas Nyirayo uzi ko ifite icyicaro muri Leta z'Ubumwe za Amerika aya nayikorera ni byose niho bibanza guca ubibona gute kuba iri zina yaragiyeho rikitirwa na televiziyo iyo ko ryitwa ubwabyo birahagije kubera ko Kristo niwe twamamaza turashimira umuntu wemeye uwo muhamagaro akashyira mu bikorwa ikimana ari muhaye nekereza ko rega buriya ni umusanzu ukomeye mu ivuga butumwa kera byabaga bigoye ndibuka ngewe ngikora inyigisho za mbere twabaga dufite kasete urazibona kasete tape yego iyo yanduraga ubwo butumwa bwarasibamaga cyane ibyo bivaho tujya kuri sede sawa rero kuba harabonetse uburyo kuri sede tujya kuri flash yego niba harabonetse uburyo rero n'abantu bakabishyiramo imbaraga zabo kugira ngo ibyo bintu byamamare ni ukubishima cya kabiri tunezezwa n'ibintu mukora bifasha abantu benshi tubirebera mu biganiro bitandukanye bakozi b'Imana kandi bidufasha kubwira abantu benshi icyarimwe rero ntekereza ko ababitekereje ingurano ni nyinshi mu ijuru tunabasabira umugisha bakiri ku isi babona ibihembo by'ibyo bakora ndumva ari ibyo wakoze cyane Sugira Steven kuba witabiriye utumire bwacu ku Kwizera Yesu TV turagushimiye uri umugisha kuri twebwe inyagasani aguhezagire nk'uko abarundi babivuga wakoze cyane murakoze cyane nanye muri umugisha kuri twebwe nshimire n'abantu bose badukunda badukurikira by'umwihariko abakunzi ba Kwizera Yesu TV Imana ibaho umugisha cyane ndakwemera njye kera mabura yanjye sindushaho
naba ndushaho ariko turemerana yego turemerana ibihe byiza kuri mwese abakurikiye Yesu Kwizera Yesu TV turabakunda cyane twagize umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana kandi ibiganiro byacu bihoraho turamushimira cyane naye mukomeze mugira ibihe byiza aho muherereye mwumvise uko bigenda kubwiriza mu rusengero nuko babwiriza hanze inyungu zo mu rusengero inyungu zo mu hanze nuko bikorwa n'ibindi byinshi cyane twakubiyemo kuganira bishingiye kuganira n'umuntu usanzwe gukora muri ibyo byiciro byombi ibihe byiza kuri mwese turabakunda kandi mukomeze mugira ibihe byiza ku Kwizera Yesu TV ibihe byiza kandi naho muherereye mujye mukomeza mudushyigikire wandike commentaire ubwo utubwire n'abantu twagarura cyangwa se twashaka ibyo byose biduha ukomeza kuva mu bwiza tujya mu bundi bye bye my friend thank you ibyo byiza kuri mwese Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibya Sana see.